Rose Godfrey aroje arabikoze abahaye ubunani pe ubu none muri iminsi mikuru Rose Godfrey ibiciro yabihananduye ubushobora kurangura ibyo wifuza byose harimo inzoga moko saga magana umuceri isukari amabiskwi amavuta nibindi byose nkenerwa kandi bakaguhera ku giciro cy'inseko gera kwa Nkusi Godfrey iminsi mikuru yawe kugendekere neza Nkusi Godfrey muramusanga ku muhanda ujy'Inyamirambo munsi ya Beseka ahateganye n'ahahoze ari kwa Munga naho ku bindi bisobanuro hamagara telefone kuri ekara yawe. Because...